Nuko nkwabo, nuko ngiye kubona nyine mbona Zaride yaraje. Kagira inkuru rero. Ndavuga nti rero ntabwo namwihererana ukuntu twari twababaye turimo tumushakisha. Cyagiye naje kukuganyira hano byancanze, mbona araje, ndavuga nti kamuzane tugusure, tukuganirire. Sha, nari narihebye, mvuga umwana wanjye aranze arabuze, mbese njye numva ibibazo. Imana yakoze ibitangaza, umuhungu wanjye yaje. Ego ko maze yagiye kuza dore. Ubwo urazinyicira. Sha, umva nkubwire Zaride, sinzakwibagirwa. Uretse nk'abari. Igihe maranye nawe nibwo bwa mbere nari mbonye agize atya, mbona azaniye icyo kunywa. Do yazanye nk'iki, iki ngiki uko kireba uku nguku kinini nk'icyo twakirije. Biracyaza. Maze ndakigota gase Zaride arambwira ngo yari yaragiye ku kazi sakahe kazi. Ubwo nari muzanye hano ngo tubiganire na nyina harabyumve, atubwire ahantu yari agiye kwigwa aduhangayikisha. Yewe. Ese mwana wawe ngo bimeze ko ndabona ukeye? Emeze neza Urakeye. cyane. Uvuye mu Burayi se? Biri kugenda neza. Uvuye mu Burayi? Hari ahantu nari naratembereye. Ahari waciye akenge cyo mbwira. Cyane, ndimo ndagenda mbaze videwo original. Mbwira uko bimeze. Ukuntu bimeze rero, buriya ni ibanga ryanjye. Buriya twazaganira undi munsi utari uyu munsi twicaye. Icyo nabazaniye ni ukugira ngo, icyo nazaniye umugore wanjye hano kugira ngo dusangire, tuganire. Ibindi iyo ari iby'umwihariko tuzabivugana ubutaha. Gusa ubwo wambwiye. Ariko mama, reba cya gihe nza kuza kureba, nari nahorose, nashize, mukumbuye, naramubuze. None do ubu nsigaye meze nti ndeba. Ndabona umeze neza. Nsigaye nteye. Ni tema. None igihe amaze ari kunyitaho bikomeye. Ah, nano yabaye umugabo. Yabaye umugabo, ngo ni inyegera, ngo ni imwe. Najyaga nkubwira reka ngo ni umugabo. Umugabo ni umugabo. Umugabo wari umugabo byagenda kose. Niko bimeze. Ariko se ntuza rubyiruko we ko nta kintu aba? Erega njyewe muri iyi minsi nsigaye nariyeguriye Imana, ubu ndi mu masengesho. Hari umupasiteri dusigaye dukorana, ubu turi mu masengesho y'iminsi 4. Ariko buriya njyewe kereka iyaba hari ikigage n'ibiraha nibyo. Ibigage niyo nari mpamvu baba bambara nari gupfa ibigeze n'ibiki kugira. byose. Njyewe kuva utari waba umwana muzima, nta kintu uzongera no kujya umbwira. Narangije koko. Rero bana banjye, nabayeho ndatekereza ngo mbapfundurire igiseke nabapfundikiye. Nabayeho ndatekereza, ndavuga ni n'ejo nahirima hari isambu ngira mu Gitovu, ndagira ngo nyibahe muyihinge. Isambu hajya urayibuka? Yibuka neza cyane. Nagiraga ngo nyibahe. Mwegere kwa Sebarinda. Nagiraga ngo nyibahe mugende mube muyihinga, namwe mwiteze imbere. Ngo iki? Isambu Ma ndayibahaye. Umva twumvikane. Agere ko umuntu akabanza N'ubundi agasoza. utonesha iyi ngegera. Ingegera wa mugi. Uyu nguyu nyirashyano azamumarira iki? Ubu se ngewe ko nta kintu wari wampa, nta soni Umuntu ufite. akabanza yabanza kuvuga, ukareka kumuca mu ijambo. Ngo kubaha isambu? Cara hasi. Iriya sambu ntabwo ari iya Cara hasi nyine. Iriya sambu ntabwo ari iya kuri bata. Ni nanjye bayisigiye. Komeza nawe. Ndabiya. Komeza. Hasi wica mama. Komeza uca hasi. Cara hasi. Asaba abana banjye koko Iki nzababere. kintu ubundi wazakijyanye muri Komeza. None se wuzi naraguteganyirije? Komeza nawe. Iriya sambu cyangwa wayinsigiye. Ubuzima. Umva, unibeshye, reka mubwire, iby'imikino tubivemo, iby'imikino tubivemo. Komeza rata mukecuru. Uricara cyangwa ntabwo wicara? Cara hariya. Kuri iriya sambu. Wica mama mu ijambo, wicara. Kuri iriya sambu nakubwiye Icara hasi. ntabwo ari umuntu. Icara hasi. Ukubahana na mukuru wawe. Icara hasi. Kuri tuze nyubaha. Ujya kwicara, icara wowe. Ujye Wicaye. munyubaha nka nyoko. Komeza rata mama. Icara wowe wicaye cyangwa Umva, reka mbabwire, n'ibi biganiro byanyu bivuyemo. Oho. Iriya sambu. Hoshi. Umva. Hoshi. Ndakubwiye ngiye gutangira ntazi umuho. Umva, umva ninatemera umuntu muzabikora. Ibeshye, ibeshye, ibeshye. Biguhe bikumarira iki? Biguhe bikumarira Mama, iki? rekana n'ingegera. Banza wige, umenye gukaraba, umenye kwambara neza. Nakubwiye ngo uzakijyane muri parike, kiriya kiriya uzakijyane muri parike. Birashyano naripfuye, nta sambu ngira mama. Ni igice cya hegitari cyangwa ni hegitari? Ni hegitari.